Munsi ndakora iki? Ahubwo ikibazo kisanzwe kinini. Je me kiffe, me demande pas pourquoi je suis parti sans motif. Parfois je sens ma Ese grand frère ateretera mwana mubwira. Pour garder le sourire, je me disais qu'il y a pire. Si c'est comme ça, bah fuck la vie d'artiste. Je sais que ça fait cliché de dire qu'on est pris pour cible. None se nyine urimo nyine grand frère numvishije ngo aragutereta, ariko nanjye nanyuze ngo ndebe ko mama ku mitamu nanjye tugakunda. Mitamu nanjye nyine ngo dukundane nyine. Mwese mushaka netabehe? Ariko nyine tukazareba uwo ukunda. None se ko grand frère ari umukene, ariko njyewe nkakaba naregera benshi ko ngiye afite ku mafaranga? Ni telefone ni yawe. Eh, njyewe kuba ndakize. kiri umukire ufite amafaranga. Ubu ngubu duhise dukundana, nahita nkugura nka touch 300,000 na kompiyuta ya miliyoni buriya. Eh. Azajya igenda akavuga ati: "Ni wa wundi ubana n'umusitari." Siko ari byo, nibyo, reka tubivuge. Urabona? Erega n'ubu ngubu njye afite n'imodoka, ariko grand frère we yambara za nkweto za rugabire na agenda n'igitsi, ariko ngewe ngira n'imodoka, mfite n'indege mu birere ziragenda, ni uko ubu ngubu ziba zarahagaritswe. Ariko ubu ngubu njyewe erega ndi umukire. Urebye inzu tubamo, ni uko aha ngaha nyine ari ahantu nyine tuba twahuriye ngo nishakire ku mitamu nyine, ndebe ko hari nyine umutipe, umukobwa nyine w'inkumi twajyana mu nzu, turebe ko nyine byose byazajya bikunda. Ariko ubu ngubu ndakizi utagira ngo ni uko twicaye hano. Urebye intebe nicaramo, amadive zimwe no kwa Kagame bicaramo, uzibonye bahita uhumirwa. Twibanire aho. Ubundi grand frère wanabonye asizwe n'ukuntu ameze pe, ni ukubona uburebure no kubona yambaye utwenda tudafite 12, afite amafaranga. Eh, nyine ni ibyo ngibyo nyine. Eh, hasi petit frère Fabrice uri kunteretera fiancé. Eh, mbega ikijama cyambyimbiye umwana. Narancika noneho umva ko bavuga. Niko sha Faburi, ni wowe utangiye kujya undira abana niterekesha ifi nirobeye, igiye kujya uyinjyana. Afisha, ntukavuge ati ifu irobeye hano uruzari kiva gihari. Iyi ni mu myanya imwe bikora nabirangije umwe. Noneho nuri bunancika, umva ko bavuga sha ngo uri gatoya, ndaguhinahina ahubwo na ancika. Mbabara, ntabwo nzongera, grand frère. Ndi nubwo wowe ngo utereta sha unyanyagira nk'imitonyi y'imvura kabisa, uko usigaye witeza n'ibipeti ngo biguterete man. Wowe njyewe ifaranga ririwe. Nubwo grand frère ndabujije ku cyana, nanjye nzongera muraburiza ku bindi bintu.